isho yateguwe kandi abasaseredoti barahari kugira ngo abakeneye isakaramentu rya penetesiya barihabwe. Bavandimwe Kristo Yesu akuzwe. Inyigisho y'uyu munsi igiye kwibanda ku byerekeranye no gufasha kiliziya no gutanga ituro rya kiliziya. Tubanze dutega amatwi ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya mwene Siraki umutwe wa 35 umurongo wa mbere kugera ku wa 10. Haragira hati: uwubahirije itegeko abatanze amaturo menshi, ukurikije amabwiriza abatuye igitambo cy'ubuhoro, uwagiriye undi neza abatanze ituro ry'ifu y'inono, kandi ufashije abakene abatuye igitambo cyo gushimira. Igishimisha uhoraho ni ukwamagana icyaha, kandi kwanga akarengane ni nk'igitambo cyo kwicuza. Ntuzahinguke imbere y'uhoraho imbokoboko, ahubwo ayo maturo yose jya uyatanga kubera itegeko. Ibinure by'itungo ry'intungane bibobeza urutambiro, n'impumuro yaryo ikagera ku musumba byose. Igitambo cy'intungane kirakirwa kandi kigahora ari urwibutso rutazibagirana. Ujye ukuza uhoraho n'umutima ukeye, kandi ntugatsimbarare ku muganura w'ibyo wejeje. Ibyo utanga byose bijye birangwa n'umucyo, kandi uturane ibyishimo 1/10 cy'ibyo utunze. Jya uha uhoraho ukurikije uko nawe yaguhaye, ubikorane umutima ukeye uko wifite, kuko uhoraho azakwitura akabikwishyura akubye 7. Iryo ni ijambo ry'Imana. Iki gitabo cya mwene Siraki ni igitabo cy'ubuhanga, gikubiyemo rero muri isomo tumaze gutega amatwi ubwo buhanga budushishikariza gutura Imana ibyo dutunze. Icya mbere tuyitura n'ubuzima bwacu kugira ngo tuyishimire ko yabuduhaye, ndetse n'ibindi byose bikenerwa muri uwo murimo wayo wo kuyisingiza nabyo turabitanga, kandi tukabitanga twishimye, tukabitanga tunezerewe, tukabitanga uko twifite, kandi twizeye gukubirwa 7. 7 ni umubare wuzuye uvuze gukubirwa byinshi. Bavandimwe rero, utanze imfashanyo ya kiliziya abagurije Imana. Nkuko twabyumvise byaduhaye turayibisubiza, iyo tuyihaye iradukubira. utanze imfashanyo ya kiliziya
abagurisha Imana. Amategeko ya Kiliziya hari byinshi atumarira, adufasha kurushaho gukorera Imana, kuyikunda ndetse no gukunda bagenzi bacu. Turabizi neza ko kuvuga ku ituro rya Kiliziya hari abo bidashimisha, ndetse rwose bagashaka no kwivumbura, bakaba badashaka kubyumva. Benshi usanga baritanga bagononwa, kandi twumvise ko mwene Siraki atubwira kuritanga n'umutima unezerewe. Abandi bakanabeshya igihe baba bamaze igihe kirekire bataritanga, babandi barisiba kugira ngo kuko wenda baritanze bagiye kubatirisha, bagiye kubyara muri batisimu cyangwa mu yindi mihango cyangwa mu yandi masakramento, igihe kirekire kikamubana kikaba cyarashize, akaza akabeshya wenda agakarita naragataye, ati wenda naturiye hariya. Nuko abandi bo rwose bakarimyega baryita umusoro n'ibindi bisa nk'ibyo barivugaho. Hakaba rero rubanda nyamwinshi basa naho izo nkoni rwose batazikubitwa, gutanga ituro kuri bo bakaba batabikangwa mu buzima bwabo. Abakristo benshi ntibatanga ituro rya Kiliziya kereka iyo bifuza gusezerana gikirisitu, bakabatirisha abana babo cyangwa bakabyara muri batisimu, mu yandi masakramento, bakumva ko ariho bagomba gutanga ituro rya Kiliziya. Nyamara ituro rya Kiliziya ni karande muri uwo muryango w'abakristo. Kuva mu ntangiriro Kiliziya yatewe inkunga n'abana bayo, ari kubiyitunga, ari no kurangiza imirimo inyuranye tuyisangamo. Itegeko rya 7 mu mategeko ya Kiliziya rirabitwibutsa: urajye utanga imfashanyo ya Kiliziya. Turebere hamwe ibireba ituro rya Kiliziya dushingira no ku byanditswe bitagatifu. Gutanga ituro rya Kiliziya ni uburyo bwo gushimira Imana kubera ibyiza ihora itugirira. Bibiliya itubwira ko byose bituruka ku Mana. Imana niyo rurema, niyo rugaba, niyo rugira. Guhera kuri Abeli mwene Adamu na Eva, abantu batuye Imana ku bintu batunze, kandi abaturanye umutima mwiza Imana yabahaye umugisha. Mu isezerano rya kera bavuga ngo igihe kirahita Kayini ashyira Uhoraho amaturo avuye mu myaka y'imirima ye. Abeli nawe azana uburiza mu matungo ye, agerekaho n'ibinure byayo. Uhoraho ashima Abeli n'amaturo ye, ariko ntiyashima Kayini n'amaturo ye. Impamvu yo kutishima kwa Kayini ngo ahari nuko atarakeye ku mutima. Uhoraho abaza Kayini ati: urakajwe n'iki, kandi n'iki cyatumye uhinduka mu maso? Nugenza neza ntuzabura, nugenza neza ntuzubura umutwe se? Naho nutagenza neza itonde, kuko icyaha kibunze kwirebe ry'umuryango wawe, ngo kigusumire, ariko wowe ugomba
kukirusha amaboko. Byaba byiza gutanga ituro n'umutima mwiza nta buriganya, kuko Imana yonyine niyo ituzi, tukirinda kubeshya mu gihe dutanga ituro ryacu. Twongera gushishikarizwa ituro mu byanditswe bitagatifu, aho bagira bati buri mwaka uzajye ugerura 1/10 ku bihingwa byose uzaba warabibye, ukabisarura mu mirima yawe. Nuko umurevi, kuko we adafite umugabane cyangwa umunani nkawe, kimwe n'imfubyi n'umupfakazi bari mu migi yawe, baze barye bahage, kugira ngo Uhoraho Imana yawe aguhere umugisha mu mirimo ukora yose. Ikindi kandi ituro rya 1/10 mugabanya ku myaka y'imirima yanyu no ku mbuto z'ibiti, riba ari umugabane w'Uhoraho. Ni ikintu gitagatifu kigenewe Uhoraho. Bavandimwe, aho ni mu isezerano rya kera dusanga ibyerekeranye n'ituro n'andi maturo yose dutura Nyagasani, ariko twumvise cyane ibyerekeranye na 1/10. No mu isezerano rishya rero, mu gihe cya Yesu habagaho ituro ry'ingoro y'Imana. Ibyo tubisanga muri Mariko umutwe wa 12 umurongo 41 kugera kuri 44. Ngo Yesu yari yicaye mu ngoro y'Imana ahateganye n'ububiko bashyiragamo amaturo, yitegereza uko rubanda batura. Abakungu benshi bashyiragamo byinshi, maze haza umupfakazi w'umukene ashyiramo uduceri 2. Yesu ahamagara abigishwa be arababwira ati, ndababwira ukuri, uriya mupfakazi w'umukene yarushije abandi bose gutura, kuko bariya bose bashyizemo ku by'ikirenga, naho we yashyizemo ibyari bimutunze byose. Muri make, iyi niyo nkomoko y'ituro rya Kiliziya rigomba gutangwa buri mwaka, kuko riba rikenewe kugira ngo Kiliziya ibashe kubaho, gukora imirimo yayo, kugura ibikoresho, guhemba abakozi ifite, gutunga abapadiri, gusana ibyangirika, gutabara abakene n'indushyi zitagira kirengera, n'ibindi bikenerwa mu kubeshaho paruwasi n'ibikorwa isabwa gutunganya nk'urugo rw'abana b'Imana mu bantu. Gutanga ituro rya Kiliziya byerekana ugushyira hamwe tugirira umuryango wacu ari wo Kiliziya. Kiliziya igizwe na bande? Ntabwo igizwe n'abepiskopi n'abapadiri bonyine, ahubwo igizwe n'ababatijwe twese. Ku bwa batisimu twese turi abana ba Kiliziya, turi Kiliziya. Kiliziya ni umuryango w'abana b'Imana bemera Kristu uko bangana bose. Nk'uko dusanzwe tubimenyereye, mu muryango abana babo bose barawukorera, bakawuhahira, bakawitaho uko bashoboye bashyize hamwe. Muri Kiliziya naho ni kimwe. Niba Kiliziya ari umuryango, itungwa n'abagize uwo muryango bose. Twabonye ko kuva mu ntangiriro Kiliziya nk'umuryango itunzwe n'abana bayo. Ibitunga Kiliziya biratureba rwose,
ntitukayitererane twitana ba mwana. Kudatanga ituro rya kiliziya buri mwaka ubwabyo ntabwo ari icyaha gikomeye. Aha turabisubiramo. Kudatanga ituro rya kiliziya buri mwaka ubwabyo ntabwo ari icyaha gikomeye, bibarirwa mu rwego rw'ibyaha bitoya. Nyamara ariko kudatanga iryo turo kandi ubifitiye ubushobozi ubwabyo ni kimwe mu bimenyetso bibi bigaragaza ubukristo buke n'ubushake buke mu rwego rwo gushyigikira kiliziya, umuryango w'Imana winjiwemo ku bwa batisimu no gukomezwa. Niyo mpamvu umukristo mwiza wese atanga iryo turo uko abishoboye, keretse umukene cyane wasonewe n'umuryango remezo abarirwamo, bigashimangirwa na komite nyobozi ya santarari mbere y'uko padiri mukuru wa paruwasi afata icyemezo cyo gukura uwo mukene ku rutonde rw'abakristo basabwa gutanga ituro rya kiliziya buri mwaka. Ibyo tubisanga mu gitabo cyitwa Tugendere Hamwe. Umukristo wese wakomejwe ategetswe gutanga ituro rya kiliziya buri mwaka. Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Ninde utanga ituro rya kiliziya buri mwaka? Ni umukristo wese wakomejwe arabitegetswe gutanga iryo turo rya kiliziya. Gutanga iryo turo ni rimwe mu mategeko ya kiliziya. Urajya utanga imfashanyo ya kiliziya. Ituro rya kiliziya ritangwa igihe cyose umuntu ariboneye mu mwaka, ariko ibyiza ni ukuritanga bitarenze igihembwe cya gatatu cy'umwaka, ni ukuvuga mu kwezi kwa 9. Ariko biba byiza cyane mu gihe cy'igisibo no mu gihe cya Pasika kuritanga, kuko ni ibihe bikomeye bya kiliziya. Ubwo rero kuritanga bidukura muri icyo cyaha no kuri iyo nkeke, ahubwo tukinjira muri ibyo byishimo by'uko kiliziya nyine Yesu Kristo yayihaye ibyo byishimo byo gucungurwa. Buri mukristo ukorera umushahara, aha tugiye kuvuga ibyagenwe umuntu ashobora gutanga cyangwa gushingiraho atanga ituro rya kiliziya rya buri mwaka. Buri mukristo ukorera umushahara asabwa gutanga ku mwaka 1/10 cy'umushahara w'ukwezi kumwe mu mwaka. Abikorera nibo bagena 1/10 mu byo baronka, nk'uko byemejwe n'inama y'ikenurabushyo ya paruwasi yacu. Abakristo bakuze aribo badafite akazi bahemberwa ku kwezi batanga amafaranga 3,000, kimwe n'abanyeshuri biga mu mashuri makuru na kaminuza. Abanyeshuri bo mu mashuri yisumbuye batanga amafaranga 1,500, naho abo mu mashuri abanza bagatanga amafaranga 600. Aha nongere mbisubiremo, ku bafite akazi ka buri kwezi batanga 1/10 cy'umushahara wabo ku kwezi. Murumva yuko nta nubwo ari na 1/10 cy'umwaka wose. Niba uhembwa 300 ku kwezi, ubwo 1/10 nangahe? 30,000. Ubwo mu mezi 12 iyo uhembwa 300,000, ubwo turumva ko ari 3,000,000. Okay, aho nshaka kuvuga nuko
ntabwo dutanga ku mushahara, dutanga y'amezi 12 ngo tuyakube hanyuma dufatemo 1/10. Dufata ukwezi kumwe tugatanga 1/10. Ariko ariho twabonye tugomba gutanga twishimye kandi tutabeshya. Haraba bafite umushahara, akaba afite n'ubworozi, afite ubuhinzi, akaba afite amazu akodesha. Ibyo nabyo bagakwiriye kubitangira 1/10. Batubwiye ko noneho kubikorera nabo, kuko umushahara wabo ntabwo ubuzwi, ntibagomba no guhenda Imana kuko yo ibibabona. Bagomba gutanga 1/10 ku kwezi. Abatanga 3,000 ni abantu bakuze kandi bigaragara ko ari abakene batagira n'umushahara wa buri munsi. Noneho tukabona ko abanyeshuri bo muri kaminuza nabo bayatanga muri ayo ngayo. Hari uzavuga ngo ko niga muri kaminuza ubwo zatanga 3, kandi harabiga muri kaminuza bagenda muri benzi, ubwo se nazatanga 3. Kandi ku munsi yo benzi ishobora kunywa 30,000 agiye mu rugendo ku Gisenyi, nabyo ni byiza. Aha bivuze ngo ni ugutanga uko wifite, kuko Imana izagukubira 7. Tugatanga tutinubwo dufite ibyo byishimo. Rero dusanga abenshi babyiganira ku 3,000 kuva byagenwa hano muri paruwasi. Usanga n'uwamaze gutera imbere ari kubyiganira kuri 3,000, n'uwahembwaga 1,000 wenda 100, ugasanga uwahembwa 400 nta kigeze yongera, aracyari kuri bya 3,000. Sinaje kubacira urubanza, naje kubasobanurira. Tugomba gutanga ituro ryacu n'umutima mwiza kandi tutabeshya, kuko nibyo rifasha Kiliziya, kandi nta waritanze ngo akene, ahubwo arunguka. Rero umukristo ufite ubushobozi busumbye atanga akurikije uko yifite. Twumve neza ko ituro rya Kiliziya ni inshingano zacu, kuko ni itegeko tugomba kubahiriza. Niyo twaryishe tugomba kwicuza icyo cyaha, niyo twaritura tutararituriye ku gihe tugomba kwicuza icyo cyaha. Rero dushimire Nyagasani waduhaye ubuzima, tumuture n'ibyiza yaduhaye, dushimira Kiliziya yaduhaye, tuyishyigikira. Nyagasani Yesu nabane namwe. Kandi nk'ibisanzwe muri iki gihe cy'igisibo hari icyo tuba twigomye. Ni umwanya mwiza rero icyo twigomye kugikusanyiriza hamwe mu gaseke, maze tukazagitangamo ubwo bufasha, iyo mfashanyo tukazayiha abakene. Batuzanire uduseke maze dushyiremo icyo twigomwe.